Nongeye kubasuhuza abafana bacu ba Bavandimwe TV. Uyu munsi turi muri mood yo kwiga. Uyu munsi turi muri mood yo kwiga. Abafana ba Bavandimwe TV, mumeze muti? Uyu munsi turi muri mood yo kwiga. Uyu munsi ni wa munsi wo kuwa gatandatu twavuze ko tuzajya ducishaho ibyigisho ahangaha kuri Bavandimwe TV. Ntugacikwe kuwa gatandatu no ku cyumweru. Ariko tukaba twaguteguriye ikiganiro bise "Nawe Byakubaho" ku wa gatatu. Buri wa gatatu, buri wa gatatu ntuzacikwe. Tuzaba turi kumwe n'umugabo bise Nicholas. Tuzaba turi kumwe n'umugabo bita Nicholas, ari kutubwira ibibazo bye yahuye nabyo n'ibindi n'ibindi. Ku wa gatatu ntuzacikwe, mu gitondo saa 2 ikiganiro kizaba cyamaze kugeraho saa 2. Uzagikurikirane, utange comment, ugire ikintu utwunguraho mu bitekerezo, ndetse inyunganizi yawe ni ikintu cy'imbaraga cyane kizakora ku mutima w'uyu mugabo Nicholas. Twaje rero turi muri mood yo kwiga uyu munsi. Muri kumwe nanjye Deo MC, ninjye tugiye kubana mu isomo ry'uyu munsi nka buri munsi. Kandi ndakwinginze kora subscribe nimba utubonye bwa mbere. Twigisha ururimi rw'Ikigande gusa, nuko twashyizeho icyo bita "Nawe Byakubaho". Buri wa gatatu tuzajya ducishaho icyo kiganiro cya "Nawe Byakubaho". Twageze ku 10,000. Isomo ryashize twarebye 10,000, uyu munsi tugeze ku 11,000. 100,000, 100,000, cyangwa se ukavuga ngo 100 mu buryo bwihuse, 100, mu 11,000. 12, 12, 12, 12,000. 3, 3, 13,000. 4, 4, 14,000. 5, 5. Ubwo nabivuze mu buryo bwihuse, mu buryo bworoshye, ntabwo nagiye nshyiraho ngo 5,000, aa 5, cyangwa se iyo dushaka ngo byihute turavuga ngo 1.5, 1.5, 15,000, 1.5, 15,000. Iyo uvuze 1.5 bahita babimenya, nk'uko tujya tuvuga ngo icyatanu, icyatatu, icyarindwi, icyatandatu, nk'uko mu buryo bwihuse, mu buryo bworoshye, 1.5, ukavuga nk'umugande nawe, amafaranga ukayavuga nk'umugande. 6, 6, 6, uri kumva ni 16,000. 7, 7, uri kumva ni 17,000. 8, 8 ni 18,000. 9, 9 ni 19,000. 2,000, 2,000, 2,000 ni 20,000. Twize muri speed, twakoresheje speed ni ukugira ngo izi video zitajya ziba boringa cyangwa se zibe ndende usange byabaye birebire. Oya, niyo mpamvu tuba twakoresheje speed, twihuta. Ariko nzi ko ibi bintu muzabifata namwe mukaba abagande mu buryo bworoshye kandi mu buryo bwihuse. Umuntu uzakurikirana iyi channel kuzajya kugeza igihe runaka, nzi ko uzaba waramaze gufata ibintu byinshi. Twari turi mu kwiga isomo ryo kubara amafaranga mu rurimi rw'Ikigande. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Ku wa gatatu ntuzacikwe, "Nawe Byakubaho", ntuzacikwe. Tuzaba turi kumwe n'umugabo bise Nicholas. "Nawe Byakubaho", witegurire isomo, saa 2 tuzaba turiho. Ahubwo ikintu mbasaba ni uko muzatubwira se iki kiganiro tuzajya tugicishaho saa 2 za mu gitondo cyangwa se saa ngahe. Nimwe muzahitamo mukatubwira amasaha tuzajya dukoresha, nimba ari aya mu gitondo cyangwa se ari ay'ikigoroba cyangwa se ari ay'amanywa, muzadusobanurira. Imana ibarinde.